Uzabaze. Aya. Uzabaze. Zana. Mba. Aha se ndahatinya? Aha ndahatinya, nyakane nyamene, aha ndahatinya. Ntabwo nayiguha, ntabwo. Ndahatinya. Iyi telefone Aya, ntabwo wari nayiguha. uri mu biki? Simbibonye se? Ntabwo nayiguha. Igihe nazi. Wabibonye? Para, pelo amor de Deus, cara. Bom dia, sabe? Iyi myungu nyiringo yewe iyi. Uzabaze. Aya. Uzabaze. Zana. Mba. Aha se ndahatinya? Aha ndahatinya, nyakane nyamene, aha ndahatinya. Ntabwo nayiguha, ntabwo. Ndahatinya. Iyi telefone Aya, ntabwo wari nayiguha. uri mu biki? Simbibonye se? Ntabwo nayiguha. Igihe nazi urakizi. Ntabwo nyiguha. Igihe nazi urakizi. Ntabwo nyiguha, ntabwo nyiguha. Mpereza. Ntayo nguha. Ntunige, mpereza, mpereza telefone. Telefone niyo uha agaciro ku buryo wanta mu buriri ukaza muri WhatsApp. Ariko nanjye narakubwiye, telefone nagutanze niyo nabonye mbere yuko nkubona. Ubwo nyine nawe uzahitamo kimwe hagati ya telefone nanjye. Ni uko uvuze? Ese ubwo Nuko nguko uvuze. Ese ubonye ari benshi nari ndi kureba? Nta nubwo ari n'abantu benshi, usibye uriya muntu warunyoreje agatima, kandi nawe ntawaguha agatima ngo ukange. En tout cas, vraiment, d'ailleurs, ntawakwanga. Me, I won't hate that one, no, I won't, please. Ni uko uvuze? Mu buriri vuba, ujye gukora icyo wanzaniye. Hano ubu ngewe kuko ubu byo nakuzaniye, ubu nakuzanye kugira ngo ngewe ujye kunyicisha uburiri buri segonda, byazo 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 byazo. Dore matora zose naguze zimaze kubora zose, zabaye imyanda, ntujye unazanika none nanze none. Ndavuze ngo mu buriri vuba. Ahubwo se wambabarira basi, mbabarira irya none, mbabarira irya none. Wanzaniye iki? Nyine nakuzaniye kugira ngo tubane nk'umugore n'umugabo. Sinanje kuba umukozi wawe. Mu bibi no mu byiza, mbaye indaya, mbaye umupasiteri, tubyaye tutabyaye, urumva kuba urumva nanjye urashaka kugira umukozi. Shaha. Icyo bita travaux Caha. d'uburiri. Tugende, caha, caha ngaha, mu buriri vuba. Bana mwana baye koko mukanyiza iry'uyu munsi ko. Mu buriri. Ahubwo ni abaturanyi. Umva, umva, wa mugore we. Kose. Uyu mugabo uri muri gupfa iki? Wowe uri umusore, uri umugabo? Eh? Uri umusore, uri umugabo? Njyewe ntuye muri kiriya gipangu. Ndaje numva induru hano. Seba n'isambu. Uratashye rero, nari nzi kuri bugume waraye. Nizeye ko utazanye urutwe gusa. Narwo nari nzi ko narwibagiwe. Umushahara washize na ya sambu yariwe. Madamu, erega burya wibuke ko twasezeranye kubona ngo ibi ni byiza. Gusa tugende ngusigasire usinzire, nusitara ngusanganire, no mu museso ngusuhuze. Usigasire kwanza, abanza utuye ku mushahara hariya, urumva? Iyi myungu nyiringo yewe iyi myungu nasogongeyeho, ubu ndatabaye nubwo nihagazeho ikibabaje. Wanjye. Zerwa, wari uri gukora iki? Ndi kwikubitira umugore. Numva se ikindi kiri aho cyasamye gusa kiri muri telefone. Murakura umuntu mu buki mukamujyana mu maganga, muzaduha agahenge ryacu. Kirumva se wajya ukimbwirira ubundi? Gusa wajya umenya ko no kunanirwa bibaho. Kunanirwa? Munsi njye hoho ku buryo nirwa ntumva imicanga njyewe. Navuye iwacu nje gukora iki ahangaha? Nyine icyakuvanye iwanyu, waje ngo tujye dusangira, twumvikane, dukine amakarita. Urumva, nibiba ngombwa tujyane mu bukwe no gushyingura, urumva? None se? None se landlord? Ikote. Ngewe ikibazo ngira, ngo rero mbikubwire, uyu mugore tugera mu buriri, udutote twatangira kumfata agatangiza kunkatisha nkafuza. Njye mubwiza ukuri, ntabwo nakwemera ngewe rwose kujya mpora hasi hejuru, pyaso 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 pyaso, tiku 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 parapa, ntabwo nabishobora njye, byarananiye. Noneho ubu ngiye kuguha warning: uyu munsi nudapakira ikamyo ngo yuzure, ndagutsinda ahangaha, twumvikane wowe. None se mufite imodoka hano y'amakamyo, murapakira iki? Murapakira iki? Bimubaze. Landlord. Mwese, landlord, urapakira ikamyo y'icyo usigaye uri uburyaka ariho ze. Nyina byibuze nijoro bararyama bakaruhuka, ariko umugore rwose, mbabwiza ukuri, ngiye kuzajya kumurega ku mudugudu, abantu bose babimenye ko ari umusambanyi n'indaya, ashaka ngo turare dukora uburaya nijoro. Ariko noneho none se mwebwe? Nyine wowe ashaka ngo turare dusambana ngo dukereho. Gusambana? None se umugabo n'umugore barasambana? Ni nko gusambana. None se umugore udashaka ko tunaruhuka? Ko nawe none se uhozaho buri munsi, buri Uruhuka munsi? ukoze tungahe? Ye, sha ni ukukubona ugenda koko hasi wa mugani inkwano ko iva ku gicuma. Ubu bagira ibondo ringana gutya ukaba muzeheje igodo. Ubundi Ubu hari iyo ikintu washobora. umukinnyi ananiwe mu kibuga, hazamo abasimbura. Bavayo hano mwere. Iruhuko ridashira, Zahirwa, ndabizi nawe winjira umusore, ariko uragaruka utakigenda ahazamuka, ugenda ahamanuka gusa. Njyewe mba mbibabwira. Muzehe, ibyo abantu bavuga koko ni ukuri ngo uri nk'inkoko? Waba waragowe. Yaranyuze amahirwe nkaba inkoko. Wigeze ubona inkoko se yirukanka ibirometero, ntigira ngo pyu, ikaba irabisoje? Iki wabibonye? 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 Reka nkubwize ukuri wa mugabo, kamubwize ukuri, Zahirwa, ntari ukwinyemera ngo uri umusore. Uba nkubwire. Ntabwo wanyereraga ngo uri umusore. Njye mazeho isaha imwe, niba umazeho imyaka ingahe, waragowe. Ayiwe we! Nakubwiraga ngo iki? Mbega amazi we, bwagera ni muhazi, waragowe kwe.